Dufite rero ya makuru yacu twakusanyije ku rupapuro turakanda naho ni kimwe na bya bindi bya mbere ahari umuhondo nuvuga ngo niho tugomba kubanza takanda ku giteranyo cy'itsinda umubare w'imigabane yose nuvuga ngo niba dufite abanyamuryango 30 mwakagira imigabane 10 20 30 iyo migabane yose iyo titeranyije turabona ingahe nge werekane ufate urugero rw'imigabane 50 ikigega cy'ingoboka hasigaye aya hasigaye na amafaranga noneho dufite mu kigega cy'ingoboka murabyumva ese mu kigega cy'ingoboka niba henda abantu barigobotse 10,000 igiteranyo tukagoboka umunyamuryango 5,000 ubwo dusigaranye 5,000 nayo ngayo niyo twandikamo nasigaye mu gasanduku ariko y'ingoboka amafaranga cash itsinda rifite ubu uvuga ngo ari kuri konti ari mu gasanduku nk'amafaranga twavuga ngo likide mu yandi magambo nangahe ahangaha niba nta yandi mafaranga dufite ubwo dufite 50,000 umugabane wacu ni 1,000 niba ntanguzanyo twatanze hanyuma tukagira amafaranga 55,000 niyo mafaranga itsinda rifite mu gasanduku uyu mwanya hanyuma ngakanda ahakurikira ahakurikira rero maze gukanda ahakurikira ndabona incamake incamake kambwira ngo igiteranyo cy'itsinda migabane 50 mu kigega cy'ingoboka harimo 5 amafaranga cash itsinda rifite ni 55,000 hanyuma nkande kuri rangiza n'inkanda kuri rangiza ndakurikizaho amafaranga ataratangwa murabona ko kahise kavivurwa nuvuga ngo ndakarangije amafaranga ataratangwa naho ninjiremo ku mafaranga ataratangwa niba nta muntu uri nk'amafaranga kungoboka cyangwa ku bihano aho ndahasimbuka ariko reka ntangire kugira ngo mbere cy'uburyo bikorwa uhitamo rero reka tuvuge ko Ines Agnes Ingabire afite ibihano atarishyura igihano cy'ubukererwa amafaranga 50 kugigega cy'ingoboka afite ingoboka ebyiri zose ataratwishyura hanyuma ngakanda akurikira maze ukanda akurikira mwitonde urabona ko hano hari gusubira inyuma umunyamuryango ukurikireho cyangwa arangiza ngenda kanda ku munyamuryango ukurikiraho mpitemo Antoine Nkurunziza Antoine Nkurunziza we nta bihano afite ariko afite ingoboka ataratwishyura y'amafaranga 100 ku bihano niba ntayafite singombwa ko nandikamo 0 ndakanda ahakurikira hanyuma rero maze kwandika Antoine mwibice ko nanditse na undi hanyuma kande kuri rangiza nimara gukanda kuri rangiza rero murabona ko hakurikiraho imigabane y'abanyamuryango reka dukurikizeho noneho kugaragaza imigabane y'abanyamuryango